Mukamana akaba afite imyaka 21 y'ubukure. Yavutse mu mwaka 2001, uyu munsi akaba afite umwana umwe w'umuhungu, ufite imyaka 22 akaba yari barutse umwana w'umuhungu mu ntangira z'umwaka 2021. Mukamana uyu munsi akaba atuye mu mujyi wa Kigali, akarere ka Kicukiro mu murenge wa Gatenga. Igitangaje cyane kuri uyu mubyeyi, benshi muri twe dusanzwe tumenyereye ko umuntu aba mu nzu yubatse ndetse inasakaye, ariko kuri Mukamana si uko bimeze. We inyubako ye ni munsi y'imizi y'igiti, we n'umuhungu we aho ni inyubako yabo iherereye. Iyi nzu ya Mukamana ayikingisha amakoma kuko ari yamufasha kuba umuyaga wakwinjira atari mwinshi aho we n'umuhungu we barara. Aho atuye munsi y'imizi y'igiti akaba ari iruhande rw'umuringoti unyuramo amazi y'imvura ndetse n'amazi mabi yoherejwe n'abandi bantu. Aya mazi akaba ari yo akoresha yuhagira ndetse yuhagira n'umwana we. Si n'ibyo gusa, ahubwo ayo mazi aranayafurisha kuko nta n'ikindi gikoresho agira yajya kuvomesha amazi meza yo gukoresha iyo mirimo tuvuze haruguru. Shobora kwibaza niba uyu mubyeyi Mukamana byibuze yaba afite akazi akora kamwinjiriza. Yego koko, Mukamana arakora. Akazi ke ka buri munsi ni ugucuruza amacupa ya plastike ndetse n'ibindi bikoresho bya plastike aba yiriwe atabira umunsi wose. Ibi akaba ari byo abonamo ibimutunguye n'umuhungu we. Ikiro cy'ibicuruzwa bye kikaba kigura amafaranga 300. Kubera uburemere buke ibicuruzwa bye bigira, niyo mpamvu atona amafaranga ahagije yo kuba yakodesha inzu yo kubanamo n'umwana we. Mukamana n'umwana we kubera amafaranga binjiza ubuke bwayo barya muri resitora iciriritse aho bishyura amafaranga 400 ku isahani, kuko ajya yitekera byamuhenda kurushaho. Akoresha ubwo buryo bakarya rimwe ku munsi kugira ngo abone n'uko abona ibindi byangombwa nkenerwa kurusha ibindi. Ndiyo iyi mvura iguye ndebwa aho njya kugama yahita nkagaruka. Uko nguko nyine ninjye nabyikoreye ndubaka nzamo mbamo n'imyaka 5.
ahantu Mukamana atuye niwe wafashe ibiti agenda bihuzahuza bivanze n'insina maze bikora uburaro bwe. Aho niho baba bari mu gihe cy'amanywa batari mu kazi. Umwana wanjye turashaka ibiraka tugakora tukahaha tukarya. Nijoro imvura itaguye nta kibazo turaryama, ariko iyo yaguye tushaka ahandi hantu tukajya kumwe gucumbika. Nawe mfite. Aho niho baba bari mu gihe cy'amanywa batari mu kazi, igihe bikinze akazuba cyangwa baje mu karuhuko ngo basubire mu kurwana n'imibereho yabo kwa buri munsi. Buri munsi mu kazi ka Mukamana katoroshye ndetse n'imibereho ivunanye, agendana umwana we mu mugongo, bakirwa barenga imisozi mu buryo bwo gushaka mu plastike ndetse no kuyashakira isoko. Akirirwa n'umwana kuko ni uko umusiga yabona. Uyu mubyeyi ikibazo gikomeye afite ni icy'ubushobozi. Aho twamusanze akaba yatugaragarije ko akeneye ubufasha bwo kubona aho kuba, maze agakura umwana we ku gasi. Icyo nabasaba ni uko bampaho aho kubaka, nanjye nkabona aho nura nk'uyu mwana. Igitangaje kandi cyabaje cyane kuri uyu mubyeyi ni uko ahora yimuka bitewe n'ihindagurika ry'ibihe. Iyo ari mu bihe by'imvura ahora yimuka kubera ko kuba ahantu hamwe biba byanze, maze agora ashakisha uko yabona byibuze aho batanyagirwa cyane. Nanone kandi yimuka bitewe n'uko abantu binubira kumubona hafi yawe, aho kumufasha bagaterura maze bakamwamagana. Ingorane tuhahurira naho urareba ko hameze uku nguku. Iyo imvura yaguye biba ari ikibazo, cyangwa imibu, byose bikadusanga ugasanga umwana yanarwara. Nyine ubu nari narayiyakiriye, ariko mbonye umfasha byaba byiza kurushaho.